Ariko Umva, ubundi oya, Nzovu. Reka mwege ntashingiye, Yesu urakoze kunshingira. Umugore w'abandi Ni ukuvuga uramwegukanye. ngo ikintu Oya, gihari, reka nuza ibi Nzovu. nari babwiye kuva Umugore kera. w'abandi uramwegukanye. Oya, Nzovu, si Wowe umukobwa ucara. wese bamenyanye, Waje. kuko n'ubundi Nzovu mu bakobwa bose yatereta nta mukobwa wamukunda. Nyine. Uri kumva, aragenda akabagurira, Ndabizi ko ari buze. Ngwino ngugire umusitari. Urabizi ko ari buze. Ngwino ngugire umusitari. Nanjye nkuvuge none. Yicara. Ngiye kukuvuga uyu munsi bite birangiye. Iyo muvuge birangire. Sawa. Murasa. Nohe. Yego. Mvugisha ukuri. Yego. Ejo hari ahantu twakoze ikiganiro, umunyamakuru aramwinjirira, avuga ukuntu uza no kureba titre y'icyo kiganiro ukuntu banditse. Ni kwa Manase. Avuga ukuntu bamurongораga muri toilette. Mpita mwinjiye nse umugabo akurongораga muri toilette yari imbwa, kuki mutakodesheje lodge? Noneho ahita ambwira iti twajyaga muri toilette bakankora figa, babyita nk'ikintu. Finga. Gusa koko uyu ni umugore koko tutari tuvugisha ukuri. Wowe uri umugabo. Ibirayi. Niba nanjye ndabiretse. Njyewe imva mubwire, njyewe najyaga mu Esa, kabari. nta Njyewe imva mubwire. Aba ntabwo Njyewe bazagukunda. Ahubwo njyewe mbere na mbere nari nabaga nimereye na neza, ahubwo ngo ugeze uri kuvuga nakugize umusitari. Ese wese Wirirwa unyiyemeraho. Reka Ntukwinyiyemereho rero, tubane wumva ko niba tubane gute? twarahuye nawe Ugume mu rugo mu iwanyu. mahoro, ntukazaza unyiyemeraho ngo wanzanye ngo ungire umusitari. Mbere yaje. Kuko n'ubundi abagore Yewe, bose agira ariko ubwoba, nawe ikosa wakoze. barangiye babwira ko Nawe wanzanye ngo ndikubwire. bagire Kuki umusitari. wabariza umusitari umubwira ngo yitirirwe Ibyo kuba none umugore wawe? Tunabire. Iyizireyo. Icara, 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 twakomeje. Uyu mukobwa agasigaye yikundira, asigaye yikundira. Mureke iyo ntebe buyiretse. Waje hano. Uba wicayemo nyarudindi. Abe yicaye. Uyu mugore se uramwanze? Basi Nyarudindi aramwitwarira. Nyarudindi ntabwo Wava kuri yamwemera. Nzovu ukajya kuri Nyarudindi, ubu ukaba utwaye iki koko? Yawe, nawe waba uvuye nta nawe waba Uvuze ngo iki? Naho yaba avuye nta naho yaba agiye, twese turi kimwe na Nzovu. Cyamuna ari kimwe. Cyane. Ese ko Nzova kurusha amafuti yo kuba Nyarudindi aritonda man, Nyarudindi aritonda. Nyarudindi Nyarudindi ngo bafite ikibazo wakwitwarira cy'uburembe. Nzovu aho kugira ngo utware Ntabwo Nyarudindi. Nyarudindi namwemeye, njye sinjya nemera abagabo bareshya gutya. Nzovu ngo wamwemeye. Wowe Nzovu. Bo banyarwanda, banyarwandakazi, turabakunda, mujye muri comment mukore. Kwemera Nyarudindi. Uretse gato. Kuko nawe atamwemera nuko aba yihagazeho. Banyarwanda, abanyarwandakazi, mukore subscribe tukomeze tuzamuke. Uko mubibonye nyine namwe mwihera amaso, muduhe comment ufite igitekerezo kuri uyu, kuri Nzovu, kuri njyewe, kuri Nyarudindiri, muduhe igitekerezo. Imana ibahereze umugisha, turabakunda cyane. Shalom, shalom. Nari ndi mu kiganiro, ariko hari akantu nagira ngo nkubaze. Aba bashuti bawe ngo ni ba buri kantu ubona badukiriye Muyango bamwita indaya, we kuri wowe urabyakira? Abana nabo rero bambabaje, ariko Si wowe uzi impamvu nguhamagaye? Si wowe umunsi nigeze kuzana ifoto ya papa wa buri kantu wamusabiye imbabazi, ukavuga ngo nindekere aho ngaho, ugakora n'amalive? Ntubona ibintu akoreye Muyango? Aba ari abana nabo, ariko baba barengere, sinzi icyabibateye, ariko nyine tuzi. Oya, nturebe ibintu Yesu, inshuti zacu mudukunda kandi mudukurikira. Zani buri nimugoroba wemera agatangawizi k'ubu. We kamamaza, ntabwo ndabizi, ushaka komisiyo nyinshi cyaha cyo sinakigwa kuko sindi, ariko mbwije ukuri, muri buryo ninjye mu nkodesha ku mafaranga make, none ndakubwira 80,000 ku nzu yanjye nkumva nturi kubyumva, birantangaza. Oya muze, nayemeye. Urashidikanyije nayihundi njyewe sinkwingira. Oya, nayemeye, ahubwo ejo nzimuka, sinzi niba wankorera udusuku. Amasuku yaho urakoze, kuko ni inzu y'abantu si iy'amatungo. Murakoze. Si ahubwo nta ejo ukagiye gusara iswara ya saa 9 utancika abantu, ariko ubundi sha wako naheruka kukubona ku musiga. Amazandazi ojya hewe, kandi ejo bundi ku irayidi nzakubona mu b'imbere ngo waga abayisilamu b'iyi minsi peti bazi kuba umukafiri. Nubona n'umufuka w'ibishyimbo. Bari kumwe na Tesi igihe wateraga ivi. Man, muri iki gihe nyine. Dore waramurinze, yaguze n'ikimodoka gishyashya, uramurinda arakodesha inzu ihenze nziza, uramurinda umuhereza ibifaranga, umukubita ishwashwa, arashwashwa, arashwashwa. Kumana natwe uduha amafaranga ye. Databuja rero, komeza urinde Nyambo, ukomeze umuhereza urukundo, ukomeze umuhereza imbaraga z'urukundo, ukomeze umuhereza imbaraga zo kugukorera, zo kukumenya. Mweretse chéri wa Nyambo, ntazazana ibintu by'imikino. Niba ari umurongora namurongora mukuru ahangaha, ndambiwe Nyambo gutaha amako y'abandi atarajya mu Umukobwa yigeze kumbeshya ngo arankunda. Umukobwa yakoraga akazi ko mu rugo, ati ndagukunda, nzakugwa inyuma, ati wowe ikintu uri bunkorere, jya ubyuka mu gitondo uve iwanyu uze umvomere amazi, ubundi ngewe ururavu ruzajya ruhora rugurumana hagati yacu. Ariko akubwira? Uwo mukobwa ariko ambwira, naravomye na hano mfite inuza, hano hari harapfutse umusatsi, hano umeze ejo bundi. Noneho naje kugira gutya umukobwa. Mbona ari kumwe n'undi muhungu. None njya kubaza wa muhungu, namubwira nti ko nabonye uganiriza uriya mukobwa kandi ari inshuti yanjye, uzagenda umumbarize nimba nkunda. Umuhungu aragenda amubaza umukobwa, aramubwira ati ngiye kiramba nkibeshya cya sinakiteza cya kikaritasa. Wakomeje uravoma se? Nagize ngo wenda uwo muhungu wenda arimo arambeshya.